Muraho neza Banyarwanda, Banyarwandakazi, nongeye kwishimira kubana namwe kuri iyi YouTube channel tugiye kujya tubanaho. Ndasuhuza abantu bose, abari hanze, abari mu gihugu, abaturarwanda mwese ndabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe, nsabira n'abafite ibibazo, abarwaye, Nyagasani aborohereze. So guys, iyi channel ni iy'Abanyarwanda mwese, ni channel yacu, ntabwo ari iyanjye gusa, ni iyacu twese Abanyarwanda. Tugiye kujya tuganiraho ibintu byinshi, harimo ni ibintu nyine tugenda duhura nabyo mu buzima, mu rugo, mu rushako, mu rubyaro, mu buzima bwa buri munsi nyine ibintu duhura byose nabyo no gusangizanya ibitekerezo. Tuzaganira cyane cyane, namwe ibitekerezo byanyu birakenewe. Ni ikintu ukora ni ikihe? Wowe ikintu ugomba gukora ni ugukanda like, share, subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho, kandi namwe ibitekerezo byanyu birakenewe cyane. Tugiye kuzajya tubana buri gihe, dusangizanya ibitekerezo, ibintu nyine ni ibintu byinshi ducamo mu buzima, ibyishimo, ibibi, ibyiza, urushako, urugo n'urubyaro, byose ibintu byose tuzajya tubiganira. Stay in touch. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni subscribe, like, share na comment kugira buri wese yisange kuri aka ka YouTube kacu. Sibyo? Ndaguca agasebe. Nibyo kabisa. Ah, Nibyo sorry. kabisa. Umudirector wanjye bamwita Ndaguca agasebe. Neze kuri kunsekera izina. Oya sha, ibintu biragwira pe, ibaze Ndaguca agasebe we. Ndaguca agasebe. Bashije kumirwa. Barambwira iryo zina ninde muntu wariguhaye? Sha, buriya rero hari ukuntu nyine uba ufite udusa ku buryo umuntu arakureba nyine agahita akwita. So na ariya bavuga ngo so nakwita. So nakwanga kwita nabi. So nakwanga kwita nabi, ariko ntabwo ari papa warinyise, ni sosiyete. Ngira imbaraga nyinshi rero, hari ukuntu nakundaga kuvuga ati ndagukubita, iyo kugira ngo mvuge ngo ndagukubita nahitaga avuga ati ndaguca agasebe wa mwana we. Nuko so guys, umuntu turi kumwe hano, uwo tuzajya dufatanya cyane cyane gusangizanya ibitekerezo ku ruhande rwanjye uko mbyumva, nawe ku ruhande uko abyumva, namwe nyine muri comment ku ruhare rwanyu birakenewe kujya mushyiraho uko mubyumva, kubera ko namwe ibitekerezo byanyu birakenewe. Ni ukuri pe. Tuzatumira ingeri Ni ukuri. z'abantu, ababyeyi, ababyeyi, abapapa, abapapa, abana, abantu b'ingeri zose, ingeri zose. abantu batandukanye tuzatubana nabo kuri ibi biganiro byacu. Ya, tuzajya tuganira ibintu bidufitiye akamaro twese mu buzima, byubaka sosiyete, dusangizanye ibitekerezo. Duhuze ibitekerezo, duhuze ibintu byose, duhuze n'amaboko turamukanye. Sibyo rata? Ese ubundi wibutse kudusuriza abantu bo hanze, abashuti bacu bose? Nari nanabyibagiwe ahubwo. Shaka nk'abantu nka bangahe usuhuza. Abantu nka bangahe nsuhuza? Nanjye nasuzamo bakeya. Umuntu wa mbere nsuhuza ni umuntu bita Ivuri. Yambwiye ngo Ivuri rero turagusuhuje. Ivuri turamusuhuje, dusuhuje umuntu bita Kubera Imana. Kubera Imana. Kubera Imana. Ndizera ko abantu bamuzi cyane. Ariko Ivuri we bimugereho pe. Undi? Ndasuhuza na tante wanjye uri hanze. Wow, otabandi. Ndamusuhuza. Nanjye ndamusuhuza cyane. Nasuhuza abantu bose badukurikiye bo hanze, Abanyarwanda, abaturarwanda, mwese ndabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe. Abane namwe. Hari umuntu n'umwe nasuhuje we? Barahari. Abantu b'i Bugande, abantu bo muri Kenya. Iyo mvuze ngo abari mu gihugu n'abatari mu gihugu. Okay, sawa. Urashaka mvuge ibihugu bye, nkubwire ibihugu wavuga 10 ni bingahe wowe? Njye navuga ibihugu 1000. Harya bibaho? Ntabwo mbizi. Ngenzi ibihugu. Tubyere, ntabwo Ibihugu mbizi. byose ndabizi. Ngenzi igihugu mbamo. Harya ni nacyo cyiza ku isi. Pe. Tuba mu gihugu cyiza, sibyo? Cy'amahoro. Cy'amahoro, umutekano. Nubwo hari igihe bigira hakazamo agascandale, ariko turashima Imana pe. Baturindira Scandale se kari iy'abasazi, kandi nabwo leta ibihatubereye. Aya leta Ubuyobozi ni buba umubyeyi. buhatubereye rwose. Leta ni umubyeyi wa twese. So guys, tugiye kujya tubana kuri iyi YouTube channel, ntiwibagirwe gukanda subscribe. Baduhe sub, ni ukuri pe. Birakenewe. Sibyo, Hajati? Nama. Ese bazi akazina kawe wowe? Ah! Kutibuza akazina kawe. Amazina yanjye se buriya ni ngombwa we? Ku mazina yanjye banyita, asanzwe nitwa Sumaya, ariko ndi mariée, banyita Mama Mini, handi umumama w'abana bane. Ni umubyeyi. Umwe se si bari kumwumva nyine, ari kuganira nawe. Uyu nawe yishe ikiganiro. So, Oya, umwana ni umugisha, wasanga buriya aba ashaka kuganiriza abantu, ariko ntabwo aba afite ubwo bushobozi nyine, ariko rimwe nawe tuzamushyira kuri kamera. Oya, umuhungu wanjye aracyari ibanga. So Aracyari guys, ibanga. ntimwibagirwe gukanda subscribe.